Ntiwanzira ko yabigize katari hasi kandi umva ari kumwereka ko kabisa. Ahubwo se araje ajyana umva ndikumva ameze nk'umuntu nyine wabuze. Buriya buriya nk'utu ngutu. Ariko buriya turiya tuntu njyewe undi gukora utuntu tujyanye tumanyere ntabwo tubonye. Ariko buriya uriya muti suko wibagiwe nuko ngana kushira nawe duhoranye kuko nawe utankunda ntabwo wanyibukije. Nawe nyine njye tuza nyine nkubwire, jewe nyine nari mvuye iriya muntu uza nyine mvuye muri Amerika nyine kugura aho sinabwo urukundo ikoti ryanjye mvuye kurishakira muri Amerika. Nyine nahuye n'abantu uza nyine nabo ari abakinnyi ba filimi, nari ndi kumwe na John Abraham Higa Shirofu niwe iri koti we. None se ubundi chéri, ukuntu iyi ngofero yasuye iyi ngofero ukubona iyi ubu koko urumva ukumbesha ngo uvuye muri Amerika, iyi ngofero ukubona yasuye nyine iyi ngofero ziba muri Amerika niyo guca ziba ziri. Nyine iyi ngofero yanjye nyine ntabwo ubonye hano yuko nyereye, nyine ndanyereye. Wimbeshe uko gwishije ikibuno gwishije. Ariko nawe chéri, nawe nyine ukureba nyine udukingirizo baga nabuzanye hano mu koti bagabo hano ntajye waranyimye ngo nyine ngo nakunazanye, ariko nyine wari nanjye naravuze ati umuntu nyine wize kandi nzi iby'ingaruka nk'ibyo ngibyo nyine, kandi avuga ati ushobora kugenda nkapfa nagukwabagura nkakwanduza ibigwara cyangwa nk'ibindi n'iki cyangwa nkagutera inda idateganyijwe nawe chéri nyine kubireba nk'ibyo ngibyo nanjye navuze ati nk'umuntu nyine wize ntabwo wasanga nyine ngo nkore ibintu mpubutse cyangwa mbikore buswa nyine nk'igicucu. Navuze ati mbishyire mu buryo bwa nyabwo. Ariko nyine bwana tuzanye twagenda hariya hepfo nyine kubona hameze neza. Nyine chéri, tugende nta kibazo. Nawe nyine ndi kubona umuriro wari gwatse, nyine tugende tubitunganye. Ubwo nyine.